Ikaze nanone kuri mwese, ndizera ko mukomeje kugira ibihe byiza kandi ko igitondo gikomeje kubagendekera neza cyane. Podcast yacu muri iki gitondo cyo ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12 2025, ndagira ngo tuganire duhereye ku ruzinduko rwa Zelensky muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, turebere hamwe n'uko ibiganiro yagiranye na Donald Trump byagenze ku munsi w'ejo, hanyuma dukomereze ku mirongo y'urugamba. Mwirebere ibitangaza ingabo z'Uburusiya ziri gukora mu bice bitandukanye bya Ukraine twifashishije amakarita muri Zaporizhia, amakarita muri Kupiansk. Abanyamerika nabo batangiye kwemera yuko umujyi wa Kupiansk ushobora kuba ufitwe n'ingabo z'Uburusiya. Turaje rero tubirebere hamwe duhereye kuri uru ruzinduko rwa Zelensky twaganiriyeho rugitangira. Uruzinduko mu by'ukuri umuntu yavuga ko rutatangiye neza. Ni uruzinduko rutatangiye neza kuko Zelensky akimara kurira indege yerekeza muri Canada, iperereza ryahise rikaza muri Ukraine. Rikaza kandi ririmo gukaza ku ishyaka rya Zelensky, kuko murabyibuka ko aba bashinzwe gukurikirana iperereza, bashinzwe gukurikirana ibijyanye no kunyereza ruswa muri Ukraine, bateye inteko ishinga amategeko ya Ukraine, cyane cyane icyo barimo gutagetinga ari abadepite bo mu ishyaka rya Zelensky. Ibirindiro by'ishyaka rya Zelensky barabifunga, batangira kubisaka, bafata abadepite ba hafi ya Zelensky batangira kubakurikirana, bamwe baranafungwa. Mu by'ukuri murumva ko ni ibintu bitari byiza kuri Zelensky wari uri mu ruzinduko rujya kumuhuza na Donald Trump, uhora agaruka kuri ibi bintu. Donald Trump washakishaga ikintu cyatuma arushaho guca amazi Zelensky no kumwereka yuko igihe kigeze cyo kwemera plan ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya. Murumva ko ni ikintu kitari cyiza, na Zelensky aho yari mu ruzinduko akibibona yabyibajijeho cyane, yibaza n'umuntu urimo kumupangira ibyo bintu. Zelensky arakomeza, akigera muri Canada ibintu bisa naho bigenze neza, kuko Minisitiri w'Intebe wa Canada yamuhaye miliyari 2.5 z'amadolari z'inkunga. Ariko Zelensky agiserebriza inkunga, Vladimir Putin nawe ahita amukubita pressing yo ku rwego rwo hejuru. Putin akora bimwe asanzwe akora iyo azi neza ko Zelensky ari buze guhura na Donald Trump cyangwa se ari buze kuganira na Donald Trump. Akubitamo inifomu ajya mu birindiro by'ingabo ze, ubundi batangira kumubwira uko bihagaze mu bice bitandukanye bya Ukraine. Murabyibuka kuri ayo manywa igisirikare cy'Uburusiya cyangwa se Minisiteri y'Ingabo z'Uburusiya yatangaje yuko umujyi wa Kupiansk ingabo z'Uburusiya ziwufite 100%, ibyo abanya-Ukraine batangaza ari ibinyoma. Murabyibuka twabiganiriyeho. Ubwo rero Vladimir Putin muri report bamuhaye, Kupiansk ntabwo bigeze bayigarukaho. Minisitiri w'Ingabo Gerasimov, umugaba mukuru w'ingabo, yatangiye kumusobanurira uburyo bihagaze, amubwira yuko ingabo z'Uburusiya zamaze kwigarurira Stepanivsk muri Zaporizhia, amubwira yuko ingabo z'Uburusiya zamaze gukliaringa umujyi wa Milnograd, bamaze kwigarurira 100%, amubwira yuko ingabo z'Uburusiya zirimo gukataza zituruka mu mujyi wa Siversky zigenda zegera umujyi wa Kramatorsk, umujyi wa Sloviansk. Ingabo ziri guturuka muri Siversky ziri kugenda zigana ku mujyi wa Sloviansk nk'uko babibwiye Vladimir Putin. Vladimir Putin nyuma yo guhabwa iyi report aravuga ati uko bimeze, uko bigaragara uyu munsi nta nubwo dukeneye ibiganiro, intego zacu turimo kuzigeraho ku mirongo y'urugamba. Abanya-Ukraine nibatemera ibyo turimo kubasaba, tuzakomeza ku mirongo y'urugamba, tuzabigeraho. Igisirikare cyacu gihagaze neza mu bice byose by'intambara. Murumva ko niba hari amakarita Zelensky yari yitwaje ari buze kwereka Donald Trump, yatangiye kureba ayavanamo, kuko noneho n'ibigo by'abanyamerika byahise bitangira kwa updatinga Kupiansk, bigaragaza ko ingabo z'Uburusiya ziri mu mujyi wa Kupiansk. Reka mbashyiriremo agakarita bahise batangira kwa updatinga, bigaragaza ko abanya-Ukraine ibyo bavuze byose ari ibinyoma, kubera ko nkuko muri kubibona kuri iyo karita, ntabwo bishoboka ko mu masaha 28 ingabo z'Uburusiya zakora iyo contre attaque cyangwa se iyo offensive mu mujyi, ingabo z'abanya-Ukraine ziramutse zarawubambuye. Ntabwo ibyo bintu bishoboka mu mujyi. Igisirikare cya Ukraine twarabibonye ntabwo kirasenyuka ku buryo bakirukankana mu mujyi gutya bakacyambura ibyo bice byose. Ni ukuvuga ngo ingabo z'Uburusiya zari zisanzwe ziri aho hantu. Abanya-Ukraine icyo bashoboraga gukora ni ukujijisha abangaba updating amakarita bakagira ngo ingabo z'abanya-Ukraine zirahari kandi zidahari. So rero murumva ko Zelensky mu makarita yari yitwaje mu by'ukuri hari ayo yahise atangira kuvanamo. Ibyo birarangira, noneho hakurikiraho icyuma gikomeye cyane Zelensky yahise aterwa ataragira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko ahangaha Donald Trump yahise ahamagara Vladimir Putin. Murabyibuka n'ubushize
niko byagenze. Zelensky yatangiye uruzinduko rwe yumva neza ko ari kumwe na Donald Trump, icyo gihe bari bamaze igihe bameranye neza, anirata yuko ari uganira na Donald Trump kenshi kurusha Vladimir Putin. Icyo gihe ubwo yari mu ruzinduko ari muri iyo pozisiyo, ari kumva ari muri pozisiyo nziza imbere ya Donald Trump, ari muri urwo ruzinduko ataragera kwa Donald Trump. Murabyibuka ko Donald Trump yahise aganira na Vladimir Putin kuri telefone, Zelensky ataragera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Zelensky atarahura na Donald Trump, reka mbivuge gutyo. N'ejo niko byagenze. Zelensky ataragera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise akubitwa n'inkuru imubwira yuko Donald Trump yaganiriye na Vladimir Putin igihe cy'isaha n'iminota 5. Aha naho murumva ko yahise abyumva neza ko ibintu bitari buze kumworohera, ndetse ibinyamakuru bimwe birimo Axios na Reuters birimo kwandika ko bamwe mu bajyanama ba Zelensky bahise bamusaba ko yahita asubira inyuma ibiganiro akabivamo. Bamusabye ko yakwanira ibiganiro yaragiyemo na Donald Trump, ariko Zelensky aravuga ati uru rugendo rwamaze gutangira, kubihagarika nanone byaba ari ikindi kintu, reka tugende duhure nawe. Baragenda, bageze kuri Maison Blanche, Donald Trump amwakira neza n'amagambo batangarije itangazamakuru mbere yuko ibiganiro bitangira. Donald Trump yavuze yuko yizeye ko ibiganiro biri buze kugenda neza, ndetse ko bari buze gutanga ikiganiro nyuma y'ibi biganiro, bahita bajya kuganira mu muhezo. Nyuma y'ibi biganiro rero, nk'uko bigaragara, Zelensky nta kintu avanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko Zelensky ikintu yarajyanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ugushakisha uburyo plan yumvikanye na Donald Trump, cyangwa se plan yaganiriye n'abanyamerika, ariyo yashyirwa ku Burusiya, Uburusiya bukayanga, noneho Donald Trump akagirana ikibazo n'Uburusiya. Icyo nicyo kintu gikomeye Zelensky yaragiye gushaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kureba ko Donald Trump hari ibyo atari bwumvikaneho na Vladimir Putin. Uko bigaragara rero, iki kintu ntabwo Zelensky yigeze akibona muri uru ruzinduko, ntabwo yigeze akibona, kubera ko wenda ngarutse inyuma gatoya ku kiganiro Vladimir Putin yagiranye na Donald Trump kuri telefone, nk'uko ibinyamakuru mu Burusiya birimo kubivuga, ndetse n'uko Donald Trump ubwe yabitangaje, Donald Trump aracyari ku murongo umwe na Vladimir Putin, baracyarimo guhuriza ku byo baganiriye muri Alaska, byashimangiwe mu biganiro Witkoff yagiranye na Vladimir Putin ubwo yajyaga i Moscow. Aho ngaho niho bahagaze, ibintu byumvikanisha yuko plan ya Zelensky mu by'ukuri ayiganiraho n'abanyamerika, ariko ntabwo yigera igera mu Burusiya, ntabwo yigera ijya mu Burusiya, kubera ko ni plan yuzuyemo daruru nyinshi. Numvishe n'abanyayukraine barimo kwivugisha ko nyuma y'uko bayiganiriyeho n'abanyamerika nta kintu abanyamerika barababwira ku byo Uburusiya bwabivuzeho. Ariko nk'uko nabibabwiye, iyi plan y'abanyayukraine ikijya hanze, cyangwa se Zelensky agishyira hanze iyi plan, murabyibuka narababwiye nti ibi bintu Zelensky ashyize hanze ntaho bihuriye n'aho ibintu bigeze. Ntabwo ibi ngibi ari by'abanyayukraine barimo kuganiraho n'abanyamerika, nta nubwo abanyamerika bakwigora bahamagara mu Burusiya bagaragaza biriya bintu Zelensky yashyize hanze ngo dore ibyo turi kuganira n'abanyayukraine. Ntabwo bakwigora, kuko byari byuzuyemo inzozi za Zelensky. Ibya bindi byose abanyaburayi bumvaga bashobora gusaba Vladimir Putin baramutsinze, nibyo byari byuzuye muri iriya plan. Uwabibonaga wese rero yahitaga yumva neza ko ari ibintu bitandukanye n'aho ibintu bigeze. So rero bagiye muri ibi biganiro, mu by'ukuri Zelensky nta cyizere afite. Ibiganiro biraba ni n'ibiganiro byamaze igihe kinini, kuko byamaze amasaha. Nyuma y'ibiganiro bagaruka imbere y'itangazamakuru. Aha niho inzozi za Zelensky zose zimeze nk'aho zogejwe n'amagambo Donald Trump yasubije itangazamakuru ryageragezaga kubaza, rimeze nk'aho ririmo kubariza Zelensky. Hano hari uwabajije atese Vladimir Putin ko uvuga ko mumeranye neza, yiteguye kuba yarangiza intambara, ashaka kurangiza intambara, akaba akomeje kurasa kuri Ukraine mu buryo bukomeye, ibyo byo urabivugaho iki? Donald Trump aravuga ati nk'uko nabyumvise, numvise uguturika gukomeye cyane mu Burusiya, kandi ibyo ngibyo ntabwo byavuye muri Kongo. Ati ntabwo birimo kuva hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byanze bikunze ni ibitero by'abanyayukraine biri kuba mu Burusiya. Ati kandi barabyemerewe. Arahindukira areba Zelensky aramubwira ati murabyemerewe rwose, ntabwo ndimo kubyamagana kuko muri mu ntambara n'Uburusiya. Ati rero ntabwo mugomba kugaruka muvuga muti abarusiya baturashe kandi namwe mwarasheyo. Iyo niyo mpamvu ushaka ko iyi ntambara irangira. Murabyumva ko kuri Zelensky mu by'ukuri iki ni ikintu yananiwe kumenyera kuri Donald Trump, kuko Zelensky we amenyereye abanyapolitike bareba ibiba kuri Ukraine ntibarebe ibiba ku Burusiya. Babona ko Uburusiya bwarashe muri Ukraine, ku rundi ruhande ntibabone ko Ukraine yarashe mu Burusiya. Babona ko hari abasivili bapfuye muri Ukraine,
ntibabone ko hari abasivili bapfuye mu Burusiya. Abo nibo banyapolitiki Zelensky amenyereye. Kumva rero hari umuntu urimo kubalansinga akamubwira ati nawe warasheyo reka bakurase nabo. Igihe cyose utarashaka kurangiza intambara tega umutwe nyine. Igihe cyose ubatunga urutoki nabo bagomba kuzigutunga. Ahangaha Zelensky nawe yahise yumirwa. Ikindi cyumije Zelensky ni ahantu Donald Trump yavuze yuko Uburusiya bwifuza yuko Ukraine rwose itera imbere. Yavuze ati mushobora kubyumva nk'ibintu bitumvikana, atari ko nkurikije ibyo naganiriye na Vladimir Putin n'ibyo Abarusiya bavuga, Abarusiya barifuza yuko Ukraine itera imbere. Ahangaha Zelensky yahise azunguza umutwe araseka. Donald Trump aravuga ati Vladimir Putin yiteguye kugira uruhare mu gusana Ukraine. Ati ni ibintu tukirimo kuganiraho, ati nkurikije uko twabiganiriyeho yiteguye kugira uruhare mu gusana Ukraine kuko Uburusiya bwifuza ko Ukraine yaba successful. Zelensky azunguza umutwe. Ikindi Donald Trump aravuga ati Vladimir Putin arifuza kurangiza iyi ntambara. Arifuza kurangiza iyi ntambara tugakorana business, iyo business tuzakorana n'Uburusiya akaba ari business mu by'ukuri izadufasha no gusana Ukraine. Zelensky yahise abyumva neza yuko Zelensky yahise abyumva neza yuko Donald Trump agiye gufatanya na Vladimir Putin kubyaza Ukraine umusaruro. Kubyaza Ukraine amafaranga azagirira inyungu Uburusiya, azagirira inyungu Leta Zunze Ubumwe za Amerika, noneho dusigarizwa bakatunagira Ukraine. Ikindi Donald Trump yavuze yuko arimo kuganira na Vladimir Putin ku bijyanye na plant ya Zaporizhia. Plant ya Zaporizhia bagomba gukomeza kuganiraho. Aravuga ati Vladimir Putin ari open ku biganiro ku bijyanye n'iyi plant ya nuclear yo muri Zaporizhia. Iyi ni plant nayo bakomeje kuvugaho byinshi tugomba gutegereza tukazamenya ngo izabarizwa ku ruhe ruhande. Abarusiya iyo babivugaho bavuga ko plant ari iyabo 100%. Undi munyamakuru wabarije Zelensky yabajije atese ko Vladimir Putin arimo gusaba ko ingabo za Ukraine zisohoka muri Donbass, ugasaba ko muri Ukraine habaho amatora. Zelensky akavuga yuko amatora adashoboka hatabonetse ceasefire. Icyo kintu mwakiganiro kirashoboka, ceasefire izaboneka. Donald Trump ahita amusubiza aramubwira ati nta ceasefire twigeze tuganiraho na Vladimir Putin ntabwo ashaka kumva ceasefire. Nuko nguko Donald Trump yabivuze. Na Vladimir Putin ntashaka kumva ceasefire ati kandi ndamwumva. Ati ndamwumva kuko gutanga ceasefire iminsi 60, iminsi 90, igihe cyose abanya-Ukraine batabyubahiriza, kubura intambara nanone ni ikintu kiba kigoye. Niba Vladimir Putin atanze iyo minsi 90 ntibabyubahirize, byamugora kongera gusubukura intambara yahagaze. Ati byo ndabyumva rwose nta ceasefire tugomba kuganiraho. Ahangaha murumva ko Zelensky mu by'ukuri ceasefire nk'indirimbo yaririmbaga yabihagaritse intambara ibintu agakomeza gutegura urugamba rwo kubura umutwe ku Barusiya, yamaze kumva neza ko atazigera ayibona. Yamaze kumva ko atazigera ayibona. Tukivuga kuri ibi bijyanye na referendum n'amatora muri Ukraine, Zelensky yavuze yuko referendum bishoboka ko yakorwa binyuze mu matora abaturage bagiramo uruhare cyangwa se igakorwa n'inteko ishinga amategeko. Murumva ko arimo koroshyamo gakeya no gutegereza tukareba aho bizerekeza, ariko ikijyanye na ceasefire Donald Trump yacyamaganye. Ubu rero bakaba bagiye gushyiraho nkuko babiganire n'Abarusiya, bagiye gushyiraho timu zigiye gukurikirana iki kibazo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabonye timu yabiri buze kubigizwe na Rubio, Kushner, Witkoff, abandi sindimo kubibuka. Ku ruhande rw'Uburusiya bavuze ko mu minsi iri imbere mu cyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa mbere bari buze gutangaza nabo timu igomba kubahagararira, noneho izo timu zigakomeza kunonosora ibitarumvikanwaho harimo n'ikijyanye na territory, kuko baravuga ko ikijyanye n'ubutaka ntabwo barabasha kucyumvikanaho. Ariko nkuko Vladimir Putin yabitangaje ubwo yasuraga ibirindiro by'ingabo ze, murabyibuka ko yavuze yuko ikibazo cy'ubutaka ntabwo kikiri ikibazo gihangayikishije Abarusiya kuko intego zabo bazazigeraho byanze bikunze. Zelensky rero akaba yaraganiriye n'Abanyaburayi. Nyuma yo kuganira na Donald Trump yaganiriye n'Abanyaburayi, ari kumwe na Donald Trump nabonye abaminisitiri b'intebe, abaperezida b'ibihugu bitandukanye na ba Emmanuel Macron, bose bavuga ko baganiriye na Donald Trump kandi ko biteguye gukomeza mu nzira yo gushakisha ikibazo cy'intambara ya Ukraine. Ariko nkuko bigaragara Abanyaburayi ntabwo bishimye kuko kugeza muri aka kanya ntabwo barahabwa umwanya, kandi noneho ibiganiro biri kujya mbere ni ibiganiro bireba Uburayi bwabo bumva ko bagombye kugiramo uruhare. Iki ni ikintu kitari kubashimisha, ariko nabo bakihangana
ntabwo barimo kurakaza dadi, barimo kuvugira mu matamatama ibitabashimishije, ariko bagera imbere ya dadi n'imbere y'itangazamakuru bakagerageza kuba mu murongo we, ariko ntabwo bishimye. Ibi biganiro turakomeza kubigarukaho kuko murabyumva birakomeza kuvugwaho byinshi, iri buze kuvugwa nyuma yaho turaza kugenda tubiganiraho muri podcast ziza gukurikiraho. Mbere yo kwinjira ku mirongo y'urugamba, duhere ku muherwe bita Abramovich, umuherwe w'umurusiya wari utunze ikipe ya Chelsea. Abafana ba Chelsea muramuzi, abenshi munamwita intwari yanyu kuko yahubakiye ikipe ayishyira mu makipe y'ibihangange. Abramovich rero yagurishije Chelsea miliyari 2.5 z'amadolari. Aya mafaranga akaba abitse mu mabanki y'Abongereza mu Bwongereza. Abongereza barimo gushakisha uburyo bwo guha aya mafaranga abanya-Ukraine bamerewe nabi n'intambara, barimo gushakisha ibishoboka byose kugira ngo barebe ko babasha guhangana n'ingabo z'Uburusiya. Muri amwe mu mafaranga barimo gushaka guha abanya-Ukraine rero harimo izi miliyari 2 za Abramovich. Kubera ko Abramovich yari yarabemereye yuko aya mafaranga azakoreshwa mu gufasha abanya-Ukraine bazahura n'ingaruka z'iyi ntambara, bo bumvaga ko bazayafatira igihe cyari cyo cyose bakayaha abanya-Ukraine. Ariko uyu munsi murabibona ko muri Ukraine ubuzima bw'abaturage ntabwo bwitaweho, ikirimo kurebwaho ni intambara, ni igishobora kwica abarusiya benshi, ni igishobora guhagarika ingabo z'Uburusiya ku mirongo y'urugamba. Icyo nicyo barimo gushakira Ukraine uyu munsi. Umurusiya rero Abramovich murumva ko amafaranga ye ntabwo yayatanga ngo ajye gufasha Ukraine kugura intwaro ziri buze kwica abasirikari b'Uburusiya ku mirongo y'urugamba. Ni ikintu atakora, ariko nge nizeye neza ko nkuko na Donald Trump yabivuze ngo Uburusiya bwiteguye gufasha abanya-Ukraine, aya mafaranga nge nizeye neza ko intambara irangiye Abramovich yayaha amafondasiyo yo gufasha abaturage muri Ukraine. Ni ibintu yakora, ariko uyu munsi ntiyabikora. So rero Abongereza barimo gushakisha amategeko bifashisha kugira ngo barebe ko babasha gufatira aya mafaranga, kuko Abramovich yarabangiye. Aya mategeko birashoboka ko batarimo kubona itegeko ryabibafashamo. Ku rundi ruhande Abramovich nawe yashyizeho abanyamategeko bagiye gukurikirana Ubwongereza bushaka kumwibira amafaranga. Ubwo murumva ko bagiye guhangana. Ibi nabyo tuzabikurikirana tutabitinzeho, dukomereze noneho ku mirongo y'urugamba. Ku mirongo y'urugamba ndongera ngaruke ku ikarita ya Kupiansk, kuko aka ni agace tumaze igihe tuganiraho, maze igihe mbabwira nti ibya Kupiansk nimureke twihe icyumweru n'iminsi bizasobanuka, byanze bikunze bizasobanuka, kuko Uburusiya bukomeje gutangaza ko bufite umujyi wa Kupiansk, abanya-Ukraine bagatangaza ko birukanye ingabo z'Uburusiya. Muribuka ko basigaga akantu kameze nk'akadomo muri Kupiansk rwagati. Nge nkibaza nti ni gute aka kantu kaba karasigaye hano muri Kupiansk, Zelensky akaba atarimo kuvuga umubare w'abasirikari b'Uburusiya yagoteye aha hantu. Ni ukuvuga ko ntabo yagose. Ni ukuvuga ngo abasirikari bari hariya ntago bazengurutswe n'ubundi umujyi wa Kupiansk, baracyawufite. Mureke twihe ibyumweru, ibyangaha bizasobanuka. Barimo kurwana intambara y'amabendera, drone ziri kugenda zikamanika amabendera, abanyamerika bakagira ngo ingabo za Ukraine ziracyahari. Ibyo abarusiya bavuga ntibyumvikane, ariko noneho namwe murabibona ko abanyamerika ibice abarusiya bafite muri Kupiansk mu buryo butunguranye byagutse mu ijoro rimwe cyangwa se mu masaha 24, kuko aya ni amakarita yasohotse ejo bundi. Ukibaza uti se abarusiya koko bakora contre attaque mu masaha 24 ingana kuriya mu mujyi? Contre attaque ingana kuriya muri iyi ntambara y'uyu munsi ko twabibonye irashoboka mu bisambu, ahantu hatari inyubako, nkuko turi kubona ingabo z'Uburusiya ziri kwihuta mu byerekezo bya Siversk. Nuko hari nta makaritiye cyangwa se nta migi hari yatinze ingabo z'Uburusiya, ariko hano muri Kupiansk ntabwo bishoboka. Ni ukuvuga ngo izo ngabo z'Uburusiya n'ubundi zari zisanzwe zihari. Imbaraga rero Zelensky yashyize muri Kupiansk zo kuza kwica ayo makuru y'abarusiya no kugaragaza ko bamaze kwigarurira Kupiansk, ni imbaraga yatakarijemo abasirikari benshi. Abarusiya bamaze igihe, iyi division yabo ya 68 irwanira muri Kupiansk imaze igihe ishyira hanze video. Nagiye mbibabwiraho nkababwira nti izi ngizi nta buryo nazibasharingamo, nta hantu nazishyira, video z'imirambo myinshi cyane y'abasirikari barimo gupfira muri iyi ntambara ya Kupiansk. Zelensky yahashyize imbaraga, kuko murabibona ko mu kuhashyira imbaraga yanashakishije uburyo bwose yahura na Donald Trump iyo nkuru igihari yuko hari contre attaque yabaye muri Kupiansk. Ariko namwe murabibona ko nkuko nabibabwiye ni ngewe nizera ibitangazwa n'igisirikare cy'Uburusiya kurusha uko nakwizera iby'abanya-Ukraine.
mureke tuzarebe ibyo ari byo. None nimurebe uburyo barimo kuapudetinga ikarita. Kandi noneho ubwo buryo barimo kuapudetingamo ikarita ntabwo buhagije, kuko murabibona ko abanya-Ukraine baracyafite ibice binini by'umujyi wa Kupiansk, kandi ngewe mpamya ko ibyo bice byose bigaragara nkaho abarusiya batarabigeramo, abarusiya bamaze kubyigarurira. Umujyi wa Kupiansk barawufite. Kumwe abanyamerika bapudetinga amakarita mu bihe byatambutse, niko ibintu bihagaze uyu munsi. Mu minsi 2-3 iri imbere turaza kubibona ku makarita. Bikaba ari n'ibintu bitangaje uburyo abanyamerika bahise bapudetinga amakarita yabo nyuma y'itangazo rya Minisiteri y'Ingabo z'Uburusiya rivuga yuko uyu mujyi bamaze kuwigarurira 100%. Ni ibintu bitangaje. Wava muri Kupiansk noneho ugakomereza muri Siversk. Siversk nk'uko Gerasimov yabivuze muri ripoti yahaye Vladimir Putin, no ku makarita biragaragara ko Siversk yamaze gusigara inyuma cyane. Ikirimo kurebwaho ni umujyi wa Sloviansk ingabo z'Uburusiya zirimo kugenda ziganamo ziturutse ahangaha muri Siversk. Aha naho ntabwo ndi buhatinde cyane, tuzahaganiraho neza tumaze kubona ibyerekezo by'ingabo z'Uburusiya bimaze gufata irangi. Intambara muri Konstantinivka irakomeje. Muri iki gitondo nabonye abanyamerika nta kintu barimo kuapudetinga muri ibi byerekezo, ariko nk'uko byagaragaraga ku munsi w'ejo, ingabo z'Uburusiya zamaze kugera mu mujyi rwagati wa Kupiansk, n'abanyamerika barabyemera. Nituva Kupiansk turajya muri Mirnograd na Pokrovsk. Mirnograd na Pokrovsk muri iki gitondo abanyamerika barimo kugaragaza ko Mirnograd yose noneho byarangiye, ingabo z'Uburusiya zamaze kuyifata. Nk'uko nabibabwiye kuri cano nabashyiriyeho, ingabo z'abanya-Ukraine zari zifite ibirindiro muri Mirnograd zafashwe n'ingabo z'Uburusiya. Umurongo muremure cyane w'ingabo z'abanya-Ukraine zafashwe n'abarusiya. Ibi sindi bubitindeho, numva nabivuzeho ndimo gutangira ikiganiro. Hanyuma wava muri Mirnograd, Pokrovsk nayo murabyumva byararangiye. Rodinsk ingabo z'Uburusiya ziratangaza ko zamaze kwigarurira. Ubwo turi mu byerekezo bya Drobopilie. Ingabo z'Uburusiya zamaze kurenga akarompwe kari munsi y'umujyi wa Drobopilie. Mubyibuke mu bihe byatambutse narababwiye ntituzaryama tubyuke mu gitondo dusanga ingabo z'Uburusiya zamaze kwinjira umujyi wa Drobopilie, zamaze kwigarurana Irishinye. Uyu munsi Drobopilie, Irishinye urebye ntabwo abarusiya Drobopilie ntibarayigeraho, Irishinye bayigezeho ariko ntabwo barabyigarurira. Ariko urebye nk'agasantre kitwa Biriske, wavuga ko kari agasantre ka nyuma ugana kuri Drobopilie, ingabo z'Uburusiya zamaze kugakura mu nzira. Drobopilie ubu ngubu iri imbere, barimo kuyireba imbere. So murumva ko ni ibintu byaba mu ijoro rimwe rwose, kuko utu ni udusantre tumeze nk'utudomo, no ku makarita tumeze nk'utudomo. Nta hantu ho kwihisha abanya-Ukraine bakwihisha igihe kinini, kuko murabibona ko na Huriapol abanya-Ukraine bavugaga ko iri strategique kuri bo, bavuga ko ari ibirindiro bikomeye byabo bizabafasha guhagarika ingabo z'Uburusiya mu byerekezo bya Zaporizhia. Huriapol yamaze gufatwa n'ingabo z'Uburusiya. Umunyamakuru w'Umudage bita Julian tujya dukunda kuganiraho ukora propaganda ku ruhande rw'abanya-Ukraine, nawe arabyemeza. Aravuga ati birababaje uburyo Huriapol, umujyi wari urimo ibirindiro bikomeye by'abanya-Ukraine, ufashwe mu byumweru 2. Icyo kintu sinzi niba mukibuka. Intambara ya Huriapol mu byumweru 2 nibwo yatangiye, kandi nabwo yatangiye Huriapol turimo kuyireba iri kure. Hari ibice abarusiya bagomba kubanza kudiringana nabyo kugira ngo bagere kuri Huriapol. None Huriapol yamaze gufatwa n'abanyamerika, uburyo barimo kubyapudetinga Huriapol yamaze gufatwa. Murabyumva ko muri Zaporizhia ingabo z'Uburusiya zirimo kuadvancinga ku muvuduko wo hejuru. Muri Donetsk zikomeje kuadvancinga wenda gahoro gahoro, ariko shuari, reka mbivuge gutyo, kuko barimo kugenda bagana ahantu hari strategique. Muri Kharkiv naho nuko, nubwo twari twitaye cyane kuri Kupiansk kubera propaganda abanya-Ukraine bakoze muri ibi byerekezo, ariko mwibuke ko offensive y'abarusiya irakomeje mu nkengero za Vovchansk. No muri ripoti bahaye Vladimir Putin bamubwiye yuko bari gukora zone tampo zirakomeje muri Kharkiv, zirakomeje muri Sumi, zirakomeje muri Dnipropetrovsk, kuko nayo ni zone tampo igomba gukingiriza Donetsk ibitero by'abanya-Ukraine. Murabyumva neza, ni ibintu bikomeye cyane kuri iki gisirikari cya Ukraine. Mu by'ukuri gikomeje kubura ibisubizo, kuko abaterankunga bacyo nta bisubizo barimo kubona, n'amafaranga y'abaherwe bananiwe kuyafatira. Emmanuel Macron noneho we ubu ngubu ari mu kagozi gakomeye cyane kuvaho Vladimir Putin atangarije yuko bamuhaye deal ku bijyanye no
n'umufaransa ufungiwe mu Burusiya. Wari mu kagozi gakomeye, abafaransa baracyarimo kwibaza batese Emmanuel Macron ni iki abarusiya bamusabye, kubera iki atagitangariza itangazamakuru. Kirakomeye ntabwo gikomeye. Abafaransa bakavuga bati uburyo cyaba kiremereye kose, ikigomba gushyirwa imbere ni umuturage wacu w'umufaransa ugomba gutahati, kuko n'abanyamerika twarabibonye barabikora. Baguranye umubasiketeze wabo ikihebe cy'umurusiya, ni umurusiya bari barabrandinze nk'ikihebe gikomeye cyane, bavugaga ko yacuruzaga intwaro ku isi yose zamaze abantu ruharwa mubi cyane. Donald Trump abanyamerika baramurekuye ku ngurane y'umubasiketeze wabo. Natwe rero ibyo Emmanuel Macron bari bumusabe byose agomba kubyemera.